Mwene data, muvandimwe, nongeye kuguha ikaze, nshima Imana ikomeje kuturinda, ikaduha amahirwe yo kurama, kandi uko bwije n'uko bukeye, ikadufasha kugira ngo tutaramira mu byaha. Ndagira mbwire mwene data, iki ni igihe kidasanzwe cyo kubana n'Imana. Njyewe ndi Musoni Flavien, uyu ni umwanya udasanzwe tugiye kwigana ijambo ry'Imana rifite insanganyamatsiko idasanzwe ivuga ngo mu mpinga z'umusozi witwa Buyobe. Mu mpinga z'umusozi witwa Buyobe. Reka dusenge. Witeka mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urukundo udukunda rwatumye uduha umwana wawe. Akoresheje urukundo rwe yatwiyirehejeho aratwiyegereza, kandi abamwegereye twagize amahirwe yo guhindurwa nk'uko asa. Uyu munsi wa none turi hagati mu ntambara ikomeye, aho twifuza ubutabazi buturutse mu ijuru. Tumanitse amaboko kugira ngo ijuru riduhe kunesha, kandi mwami w'iteka ubwo urimo kwambika abana bawe intwaro zo kurwanisha mu gihe nk'iki ngiki, natwe ntudusige. Mu gihe nk'iki ngiki, ubw'isi yose irimo gukubira hamwe ibyayo kugira ngo itegure urugamba rusoza, natwe utwambike imbaraga zizatubasha guhagarara tudatsinzwe muri uru rugamba. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Data, nk'uko indirimbo irangiye ibivuze, ndagira ngo ngukangurire cyane uyu mwanya kubana nanjye no gutekereza byimbitse. Tujye kwigana icyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo mu mpinga z'umusozi witwa Buyobe. Umusozi witwa Buyobe ubahe? Ese umuntu uri hasi kuri uwo musozi n'uri mu mpinga z'uyu musozi batandukaniye he? Ese ubuyobe ni iki? Ese niki cyabwira umuntu ko yayobye? Ese ninde nyiri ubuyobe? Ese umuntu waba wayobye yatanye ni gute Kristo amugarura? Nshuti zanjye, ngibi ibintu by'ibanze tugiye kwigana muri iki cyigisho. Ijambo ry'Imana ritwereka neza yuko nk'uko intambara ikomeye yatangiriye mu ijuru iri hagati ya Kristo na Satani, ni nako nanone n'ubuyobe nanone bwatangiriye mu ijuru, ariko ntago bwaturutse ku ruhande rw'Imana, ahubwo ubuyobe bwaturutse kuri Satani. Ndetse nimureba neza, muri busange no mu ijuru Satani yaragerageje kuyobya abamarayika abamwemereye n'ikimwe cya gatatu gusa, nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Ibyahishu. Nimureba neza mu gitabo cy'Ibyahishu igice cya 12 umurongo wa 9 rero, Bibiliya itangira ivuga yuko kuyobya yari inshingano ya Satani. Ibyahishuwe Bibiliya zanyu abayifite, abafite Bibiliya hafi, mwareba Ibyahishuwe igice cya 12 handitse ngo iki, umurongo wa 9. Bibiliya iravuga ngo cya kiyoka kinini kiracibwa, ari cyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, ari cyo kiyobya bari mu isi bose, nuko kijugunywa mu isi abamareka bacyo bajugunanwa nacyo. Bivuze ngo rero se w'ubuyobe ni Satani.
kandi ubuyobe ni ikiganza cye cy'iburyo kubera ko kugira ngo agire icyo akora cyose bimusaba kuyobya mu ijuru kugira ngo ategure imyigaragambyo ndetse no gushaka guhirika leta y'Imana byamusabye gukora ubuyobe kandi bimutwara igihe byamutwaye uburyo butandukanye bwo kugira ngo bwa buyobe abugeze mu bamarayika bageraho ukuri n'ikinyoma babifate kimwe Nshuti zanjye najya mbabwire ngo ubuyobe bufite amateka akomeye nkuko mberetse yuko mwijuru ariho ubuyobe bwatangire mu mutima wa Lusiferi akabuzana kugira ngo ayobye abamarayika kandi bikarangira bayobeje kimwe cya gatatu ni nako nanone uyu munsi wa none ubuyobe tububona ariko najya mbabwire ngo ubuyobe buzagira garanti ikomeye mwari muzi ko na nyuma y'imyaka igihumbi ubuyobe buzaba buhari none se nyuma y'imyaka igihumbi ubuyobe buzaba buhari ngo bumariki Ni murebe mu gitabo cy'ibyahishuwe. Ibyahishuwe igice cya 20 umurongo wa 8. Bibiliya igaragaza iyo myaka umurongo wa 7. Iyo myaka igihumbi nishira. Satani azabohorwa avaho yarabohewe azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi gogi na magogi kugira ngo ayakoranirize intambara umubare wabo ni nk'umusenyi wo kunyanja. Bivuze ngo ubuyobe ni ukuboko kw'iburyo kwa Satani nta kintu Satani yakora atifashishije ubuyobe namwe mureba agahinda mureba uburyo bibabaje uburyo na nyuma y'imyaka igihumbi abanyabyaha nyuma y'uko bazazurwa Satani azabashuka nanone ko ari wubazuye kugira ngo ategure ubuyobe buheruka rero najya mbabwire inshuti zanjye uyu munsi wa none reka tuve kuri ibyo by'amateka ahubwo twirebere ubuzima bwacu uyu munsi wa none mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 3 umurongo wa 13 bibiliya iravuga ngo kandi abantu babi nabiyita uko batari bazarushaho kuba babi mu magambo make hari abantu bazaba bari ku isi ari babi koko binazwi binagaragara ariko hari abazaba ari babi ariko biyita uko batari abo rero ibyanditswe byabiratubwira ngo bazarushaho kuba babi bayobya bakayobywa mu magambo make abantu ubu turi mu gihe abantu bagiye kuzaza bayobya abantu ariko nabo nibarangiza bayobywe mu buryo batazi umurongo wa 14 bibiliya mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 3 haranditse ngo ariko woweho ugume mu byo wize ukabyize ukabyizezwa kuko uzi uwakwigishije mu magambo make ubuyobe buba bugendereye gukura umuntu mu byo yize akabyizezwa kubw'ibyo rero ni ngombwa yuko umuntu wese yibuka uwamwigishije abigishijwe n'abantu bo bagomba kwibuka abantu ariko abigishijwe na mwuka wera bibiliya yavuga ngo uwo mwuka w'ukuri naza azarigisha kwitondera ibyo nababwiye byose kubw'ibyo rero mwuka wera yatubereye umwarimu natwe tukaba bigishwa tukajya ku birenge bya Kristo nta kintu na kimwe gishobora kutuyobya kandi ibyo twize tukabyizezwa n'ijambo ry'Imana duhora tuzirikana uwatwigishije nshuti yanjye hari akantu kamwe nabonye kuri internete ni akantu bari berekanye umuntu wari uhagaze ahantu arimo gutanga disikuru ariko ahagaze ahantu ku manga noneho abandi bantu bahagaze imbere ye ariko abo bantu bari bahagaze imbere ye yagendaga basaba kugenda bamwegera kuba bari bahagaze rero we ahagaze ku manga ntago yatembaga kubera ko icyo yari ahagazeho abantu benshi bari bagihagazeho ariko urumva ko uko yagendaga atinyura abantu abantu bamwegera bavuga bati nyamara uyu muntu wabona atabeshya nyamara uyu muntu wabona atari umweskoro nyamara dukurikije ukuntu uyu muntu avuga neza aha hantu turi ntabwo ari habi bagiye bamwegera uko abigisha gake gake bisanga mu manga hari indi picha bagaragaje kuri internete y'umuntu wari uri ku ruhimbi ariko urwo ruhimbi yari yafashe ikintu cy'igipupe agishyira hejuru arangije akivugiramo amagambo yacyambitse ifoto isa n'iy'umuntu noneho abantu bari baraho bari barimo kwishima rwose uwo muntu yari yateguye icyigisho gihuje n'irari ryabo n'amarangamutima yabo noneho abantu bari barimo kureba cya gipupe bakibona cyari kimeze nk'umuntu neza abazungu bafite ukuntu ibipupe babikora ku buryo kivuga akagikoramo umunwa akawunyeganyeza ukagira ngo nicyo kirimo kuvuga ari
ariko nagira mbabwire ngo inyuma hari hari umuntu udashaka ko bamubona ko ari uyoboye ibyo biganiro abantu barimo gukoma amashyi rwose arimo kubigisha ibintu bihuje n'irari ryabo n'uyu munsi wa none birakomeye uyu munsi ntago wapfa kumenya ikintu cyihishe inyuma y'umuntu uretse Imana yonyine yo mu ijuru imenye impamvu zasunitse umuntu uretse Imana yo mu ijuru yonyine iha abantu amatwi yumva iby'umwuka bw'iritorero Imana igaha abantu amatwi yo kumenya gutandukanya ukuri n'ikinyoma ariko najya mbabwire ngo ahantu tugeze harakomeye cyane ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo igice cya kane umurongo wa mbere haravuga ngo ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa ndetse najya mbabwire inshuti zanjye ntabwo ndi buvuge ngo mu bihe bizaza ahubwo ibi bihe Paulo yandikiraga Timoteyo twebwe twabisohoyemo cyaba ari ikibazo turamutse tubutunga urutoki tukavuga yuko nta kintu kirimo kuba uyu munsi ahubwo ibintu tubyiteze ahazaza gusa inshuti zanjye najya mbabwire ngo uyu munsi wa none iby'umwuka yavuze yeruye turimo turabirebesha amaso mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni abayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'izubushye mu magambo make ubuyobe bugomba kuba bwubakiye ku mapfundo atatu adatandukana ipfundo rya mbere ubuyobe buba bwubakiyeho n'uburyarya bw'abigisha aho umuntu ashobora kuguhagarara imbere akavuga ijambo ry'Imana akarivangamo n'amarangamutima ye akavangamo logique ye akavangamo ubunararibonye bwe cyangwa akavuga ikindi kintu azi icyo avuze wowe utapfa kumva ubu buryarya bw'abigisha Bibiliya yavuze yuko bazaba bafite inkovu z'ibyaha mu mutima najya mbabaze uyu munsi wa none uretse kwa muganga bashobora kureba mu mutima w'umuntu bakamenya agatsi kipfunditse cyangwa amaraso yipfunditse nta muntu ushobora kureba umuntu agenda ngo amenye uko umutima wuteye ni nako bimeze no kubigendanye n'ibyaha uretse Imana yo mu ijuru ituzi ikabiza imbaraga zidusunika buri muntu wese ariko imitima myinshi yabigisha b'abanyabinyoma bari uyu munsi wa none ifite inkovu z'ibyaha mu mitima kuko bagize amahirwe yo kugera ku rwego rwo kwibombarika ku buryo nta muntu wabasomamo icyaha keretse ijambo ry'Imana na mwuka wera nibyo byonyine bishobora kubagenzura ariko nta wundi muntu wabimenya rero ubuyobe bwubakiye kuri aya mapfundo atatu adacika ipfundo rya mbere n'uburyarya bw'abigisha ipfundo rya kabiri nk'uko tubisomye muri iri somo ni imyuka iyobya hagomba kuboneka imyuka iyobya kubera iki ndajya mbabwire ngo umwuka wera nizo mbaraga z'Imana ndajya mbabwire ngo Imana ihamagaza umunyabyaha umwuka wera Imana yihanisha umwuka wera ni wihindura amateka y'umunyabyaha umwuka wera ni wowere ku munyabyaha uburemere bw'icyaha cye umwuka wera ni umuhamagara akamuhindurira izina akamuha amasezerano y'abazaraga ubugingo buhoraho kubw'ibyo rero Satani nawe arabizi yuko niba umwuka wera ufite ubushobozi bwo guhindura Satani nawe agomba kwifashisha imyuka iyobya kugira ngo abantu bahindure nk'uko bashaka kubw'ibyo rero inyigisho z'ibinyoma abantu bashobora kuzumva ntizibagireho imbaraga ziramutse zitivanzemo imyuka iyobya ariko imyuka iyobya irazi kumvisha umuntu yuko ahagaze neza imyuka iyobya irazi kabwira umuntu ngo ni wowe uhagaze neza ni wowe uri mu byo Imana ishaka imyuka iyobya ibwira abantu yuko aho bahagaze ariho bagombaga guhagarara niyo mpamvu dukeneye kugenzura imyuka yose kuko imyuka yose ntabwo yaturutse ku Mana nshuti yanjye muri iki cyigisho nagira ngo umubwire ngo umugozi wa gatatu udacika utuma abantu bagwa mu buyobe ni inyigisho za kidayimoni ndajya mbabwire ngo mu gihe cya Yesu nyuma ye gatoya abigishwa batangiye kwigisha hatangiye kuboneka abantu bafite inyigisho za kidayimoni ndetse nimureba muri Bibiliya mu gitabo cy'ibyahishuwe hari inyigisho bavuze z'abanikolayite inyigisho za kidayimoni ni inyigisho zimeze gute ni inyigisho zipfobya icyo Kristo yakoze zigapfobya amateka zarangiza zigafata icy'Imana yakoze ikagiha imbaraga zikacyoroshya zigafata nanone ikintu Imana yoroheje zikakigira ikintu kiremereye cy'umutwaro kandi cy'umusozi izi nyigisho za kidayimoni kandi zishyigikira iby'umubiri washakaga izi nyigisho za kidayimoni kandi zicurika ibyanditswe byera zigatuma abantu bumva ibintu binyuranye n'iby'ibyanditswe byera byavugaga
mbega uburyo Satani ari umuhanga mu bigendanye n'ubuyobe. Nshuti zanjye, muri Yeremiya igice cya 7:24, Imana yaravuze ngo nyamara ntibarakumva haba no gutega habe no gutega amatwi, ahubwo bayobejwe n'imigambi yabo n'imitima yabo mibi inangiye, maze aho kujya imbere basubira inyuma. Uyu munsi wa none ntabwo umuntu apfa gusubira inyuma, buriya ntabwo umuntu apfa gusubira ku nzoga ko kanya gusa, ntabwo umuntu apfa gusubira mu ndaya ko kanya gusa, ntabwo umuntu ava ku mategeko y'Imana ngo asubire kongera kuyakandagira gutya gusa, ntabwo umuntu ava ku mwami Yesu yari yarakunze ngo yongera mwibambire ubwa kabiri bipfuye kukwizana gusa, ahubwo hari ikintu gikorwa. Nshuti zanjye, ni igiki gikorwa? Satani arabanza agashuka umuntu akamuha imigambi mibi. Uyu munsi wa none hari abantu barimo kugwa mu byaha no mu makuba bitewe n'imigambi y'ibintu bapanze bashaka kuzageraho, ariko bagasanga inzira yo kubigeraho iraca mu cyaha. Inzira yo kubigeraho irimo irasaba yuko baca mu byago, irimo irasaba yuko baca mu bintu ijambo ry'Imana ritemera. Abo bantu rero biteguye kubyinjiramo. Abantu bashobora kuyobywa n'imigambi yabo rero, cyangwa umuntu akayobywa n'umutima we unangiye bitasabye yuko, ntabwo buri gihe ari ngombwa ko umuntu ayobywa n'undi muntu. Hari igihe umuntu aba yifitiye umutima mubi yaranze kuwukingurira Imana ngo yemerere ijambo ry'Imana ryoroshye umutima we. Uyu muntu rero aragenda akabura utari, ibihamya byose by'ijambo ry'Imana byamukubita bikamusiga uko yarari, amazi y'imigisha y'Imana no guca bugufi yamumenekaho akumagara n'ubundi, noneho uyu muntu akagera ku rwego asubira inyuma burundu. Ariko ijambo ry'Imana iki kintu rigaragaza kiratangaje. None se nagira ngo mbabaze, Satani yayobejwe nande? Akiri Lusiferi nta muntu wamuyobeje, ahubwo Satani yayobejwe n'imigambi yari afite. Uwo mugambi waravugaga ngo nzazamura intebe yanjye isumbe intebe y'Imana, nzicara aharengeye h'iburasirazuba kandi nzaba nk'isumba byose. Iki cyifuzo cyari muri we rero, uyu mugambi wari uri muri Satani, wari uri muri Lusiferi, watumye ahinduka mubi, ahindurirwa izina n'amateka yitwa Satani. Kandi uyu mugambi mubi wanangiye umutima we no kwihana, n'icyo Kristo yamukoreye cyose ngo Satani yihane byaranze, birangira Satani asubiye inyuma aranagwa yirukanwa mu ijuru. Rero nshuti zanjye, ngiki kintu gikomeye cy'ubuyobe. Ubuyobe bunangira umutima, kandi ubuyobe buri gihe bwereka umuntu imigambi y'ibyo yashakaga kugeraho, byarangiza ubuyobe bukamwereka ko nta yindi nzira yacamo adaciye muri iyo nzira. Rero nshuti zanjye, dukeneye gusenga cyane, dukeneye gusaba Imana ikatugenderera. Bantu b'Imana, n'uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa. Umusozi witwa Buyobe abantu benshi bari mu mpinga zawo. Muri Mika igice cya 3:5, Bibiliya igaragaza neza yuko n'abahanuzi bafite uruhare runini cyane rwo kuyobya abantu. Abantu benshi murabizi bafite amatsiko y'ahazaza, abantu babumva bafite ubwoba bw'ahazaza, abantu babumva bafite ubwoba bw'imibiri yabo bavuga bati iyi ndwara ndwaye wabona izanyica, abantu bafite ubwoba bwa business zabo, abantu bafite ubwoba bw'icyubahiro cyabo niba nta wundi uzagitwara, abantu bafite ubwoba niba ingo zabo babona zirimo kugenda zisa naho nka ka kanyoni karitse ku nzira. Hari abantu bafite ingo rwose bavuga bati urugo rwanjye ruri mu manegeka, kandi noneho ntago nzaho rwerekera, uwashaka uburyo namenya umuntu wambwira hazaza huru rugo ko numva bya chance. Rero icyo kintu cyo gushaka kugira amatsiko y'ahazaza, abantu benshi bagifatirwamo n'abantu bitwa abahanuzi b'ibinyoma. Mika 3:5, Bibiliya iravuga ngo ibi nibyo Uwiteka avuga ku bahanuzi bayobya ubwoko bwanjye. Urumva yuko n'abahanuzi bafite uruhare rukomeye rwo kuyobya ubwoko bw'Imana, batega kanwa kabo kugira ngo babuhanurire bati ni amahoro, kandi utagize icyo ashyira mu kanwa kabo bitegura kumurwanya. Muri no minsi habonetse abantu benshi muri ibi bibazo isi irimo, habonetse abantu benshi bashaka gushaka amakiriro baciye mu nzira yitwa ubuhanuzi. Bamwe baraza bati ndashaka kukubwira ibizaba, mfite amateka y'ibigiye gukurikira. Wo yarangiza akanakubwira, harimo n'abashinzwe kwirirwa babwiriza abantu ngo ni amahoro ni amahoro. Ariko aba bantu bose icyo ushize mu kanwa iyo kiryoshye, nawe aguhanurira ibiryoshye.
uramutse wibeshye ukamushyira mu kanwa ikibishye nawe aguhanurira ibibishye. Rero najya mbabwire ngo impamvu mubona amahanga yayobye, mukabona amadini yarayobye, mukabona abantu bameze nk'abasinzi, najya mbabwire ngo n'ubuyobe burimo guca mu bantu bitwa abahanuzi. Ariko ubu buyobe burimo burinjira no mu bantu bashaka gusobanura ubuhanuzi bw'Imana uko bishakiye. Kandi ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero, urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 20, 21 haranditse ngo ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanurwa uko umuntu wese yishakiye, kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavaga ku Mana bashorewe n'umwuka wera. Biravuze ngo rero umuntu uzashaka gushaka kuba umuhanuzi agashaka gusobanurira abahanuzi uko yishakiye, kandi ubuhanuzi bwo mu byanditswe byera butarazanywe n'ubushake bw'umwana w'umuntu, azahingutsa abantu aho batagombaga guhinguka. Ndabinginze bantu b'Imana, mu gihe cyose abantu bifuza gusobanura ubuhanuzi bakwiye kubanza gufata Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi, barangiza bagasaba Imana ikabahumura amaso kandi bakitoza gutega amatwi cy'umwuka bwira itorero, kugira ngo amarangamutima ataza gusumba kwizera no kwiringira iby'Imana yatubwiye mu byanditswe byera. Uyu munsi rero urugamba rurakomeye, umuntu arimo araza akakubwira ngo twari tuzi ko ibyanditswe byavuze gutya, ariko ubuhanuzi bugiye gusohora muri ubu buryo butandukanye n'uko ibyanditswe byavuzwe. Nshuti zanjye, icyo kintu ntukacyemere, ntabwo ari umwuka w'Imana. Ijambo ry'Imana uko ryanditswe uko rizasohora nuko bimeze, ahubwo icyo Satani azakora ni ugufunga amaso y'abantu kugira ngo batabasha kubona, ariko uko Imana yavuze ibyanditswe ni nako bizasohora. Nagira ngo twinjire mu Bagalatiya, urwandiko Paulo yandikiye Abagalatiya igice cya 2:11. Mwari muzi yuko nanone abantu bashobora kuyobywa n'uburyarya. Buriya waruzi yuko uburyarya bw'abitwa yuko ari abakozi b'Imana, uburyarya bw'abitwa yuko ari abavuga butumwa, uburyarya bw'abitwa yuko ari abahagarariye umurimo bushobora gutuma bizera bari hasi bagwa? Yego rwose. Urugero Abagalatiya igice cya 2:11. Ariko ubwo Kefa yazaga muri Antiyokiya, Kefa ni Petero, ubwo Kefa yazaga muri Antiyokiya namugishije impaka duhanganye kuko yari yarabonetsweho n'umugayo. Ndagira ngo mbe mpagaze gatoya mbanze mbabaze, harya Paulo uyu nguyu urimo kuvugana na Petero, Petero uyu ntabwo ari wa wundi wasukiye umwuka wera ku munsi wa Pentecosti? Yego rwose. None se Petero uyu ntabwo ari wa wundi wabwirije hakihana abantu bagera ku 300,000? Yego rwose. None se uyu Petero si wa wundi Imana yahaye umurimo wo gukomeza ivugabutumwa mu Bayahudi, Paulo agahabwa ivugabutumwa mu banyamahanga? Yego. None se uyu Petero ntabwo ari wa wundi wazuraga, wa wundi wakoraga ibitangaza nyuma yuko Yesu azutse agasubira mu ijuru? Yego rwose. None umugayo uturutse he? Bantu b'Imana nagiye mbabwire ngo nta muntu udashobora kuyoba. Kuba umuntu yari umuvugabutumwa, kuba umuntu yari iki, akagwa mu mutego, jya umusengera kugira ngo Imana igire icyo imukorera imukura aho hantu. Ariko ntabwo kuba umuntu aguye mu kibazo runaka bivuze yuko na kera atigeze yiyegurira Imana, atigeze ayikorera, nta nubwo bivuze ko atigeze agira umwuka wera. Rero Petero abonetseho umugayo, Paulo aramureba abona ibyo kintu ni kibi, ni igiki cyari cyabaye? Umurongo wa 12 Abagalatiya 2, kuko intumwa za Yakobo zitaragerayo yasangiraga n'abanyamahanga, ariko zigezeyo ariyufura. Icyaha cyo kwiyufura, uburyarya bwo kwiyufura, kugaragaza kuri muri uru ruhande, ariko nanone wahura n'abandi bari ku rundi ruhande, rwa rundi ukaruta ukajya ku rundi, kugaragaza yuko ushyigikiye ibi n'ibi. Ni ukuri rwose ahanaha aba n'aba barahubutse ibi n'ibi rwose, buriya njyewe ntabwo rwose mba mbibona, umva rwose ibi bintu nanjye simbyumva neza, buriya barahubutse. Ariko mu kanya wanagaruka ugatangira uti bariya nabo barayobye, bariya nabo baraguye, aba bataye icyerekezo, nta mwuka w'Imana nabo bagifite. Nshuti zanjye,
niba hari ikintu kibi mu gihe turimo cyo gihanuzi mu gihe turimo ubuhanuzi burimo kwihuta dukeneye gusenga no kwirinda gucirirana ho imanza kandi nanone tukaba dufite urukundo dukunze bagenzi bacu rwatuma aramutse agize umugayo umubonekaho wamwegera ukamubwira nk'inshuti kandi nanone ukanamusabira Imana kugira ngo yoroshye umutima we aha rero izi ntumwa zaraje Petero ari yufura aravuga ati narindi kumwe n'abari abantu ijana ku ijana ariko nanone aba bantu baje sinshaka yuko babona yuko ndi kumwe n'aba bantu ari yufura uyu munsi wa none ubuyobe bukomeye buriho n'uburyarya bw'abantu bashaka kwerekana ko bakiri abantu bo mu nzu y'Imana ariko barayitaye n'uburyarya bw'abantu bashaka gukomeza kwerekana yuko bamaze kwihana no kubabarirwa ariko n'ubundi ugasanga baracyashimishwa n'ibyo abisi bishimira kubw'ibyo rero aba bantu barashaka gufata imuzombi kandi cyo ni icyaha gikomeye ibi bintu rero binayo by'abantu Petero na Paulo bari abantu bakomeye mu murimo Ubu buryarya bwabo rero bwakoze iki? Umurongo wa 13 nuko abandi bayuda nabo bose baryaryana nawe ndetse ibyo bituma nabari naba ayobyirwa n'uburyarya bwabo mu magambo make uburyarya bwabaye hagati y'umupastoro n'umukuru w'itorero uburyarya bwabaye hagati y'umukuru w'itorero n'umubwiriza uburyarya bwabaye hagati y'ubwiriza cyane abantu bakunda n'undi wenda utajya ukurikirwa n'abantu iyo ubwo buryarya buje uretse kwangiza abo ngabo hari n'abandi bantu bo hasi boroheje babandi bagendera kubandi babandi barebera kubandi abo ngabo bisanga nabo bayobye kandi mu byukuri batazi iyo biva niyo bijya nshuti zanjye iki kintu kirakomeye cyane mu gitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa cyanditswe na Ellen G. White kuri page 183 banditse uburyo Paulo yabaga meze iyo yagiraga ibibazo agasanga itorero yigishijeho basubiye inyuma ni mu kigisho cya 28 kitwa iminsi y'imiruho n'ibigeragezo baranditse ngo amakuru avuga ubuyobe mu matorero yari yarahanze yamuteraga gahinda kenshi mu magambo make umuntu wese w'Imana ufite ubwuzu bw'umurimo akaba afite icy'Imana yakoze muri we ntagomba kunezezwa n'ubuyobe bugenda bwinjira ahantu yari yarabwirije iyo Paulo yumvaga amakuru avuga iby'ubuyobe bwavutse mu matorero yagiyemo byamuteraga gahinda kenshi yatinyaga ko byazagaragara ko yari kuba yararuhiye ubusa muri izo nzandiko ntabwo Paulo atinda kubigeragezo igihe yamenyaga inzira zakoreshejwe mu kurwanya umurimo we yararaga amajoro menshi atagohetse asenga kandi atekereza ngubu buryo abantu b'Imana bagomba kurwana n'ubuyobe ntago kurwana n'ubuyobe ari ukugenda ngo uje gusebya umuntu cyangwa se ngo ugende uje kumutunga urutoki cyangwa ufate telefone uhamagara abantu bene wabo bose ntabwo ari ubwo buryo ubuyobe burwanywa iyo umenye ko ubuyobe bwaje uratekereza cyane ukarara amajoro usenga utagohetse ugatekereza cyane kugira ngo Imana ikubwire icyo wakora kandi igihe yabagabonye uburyo kandi abona ko bikwiriye yandikiraga amatorero akayahana akayagira inama akayaburira kandi akayakomeza ntabwo ari byiza ko twicecekera mu gihe abantu barimo kugenda bajya mu buyobe ahubwo ni igihe cyo gusenga guca bugufi gukora igishoboka cyose ngo abo bantu mu buryo bw'urukundo Imana igomba kuduha urwo rukundo Imana igomba kuduha nirwo rugomba kwifashishwa mu kugarura abayobye hano baranditse ngo Paulo yahuye nabyo nyamara haraho yagiye avuga ku miruho n'imibabaro yagize ku bwa Kristo nshuti zanjye ntabwo ugomba kubona ubuyobe buhari ngo wicecekere ariko nanone ntugomba kwitiza tekinike za gipagani mu kurwana n'ubuyobe hano mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe volume ya mbere page 57 ni icyigisho cya 5 baranditse ngo ntibikwiriye kudutangaza igihe ubuyobe bufashwe nk'amahame y'ukuri n'abantu bafite irari ry'ibinyoma mu magambo make umuntu wese ufite irari ry'ibinyoma wamubwiriza akavuga ati ibintu ubwirije ntago byuzuye nashakaga ibirenze ibyo agahora yumva ashaka inkuru z'ibyaduka inkuru z'ibintu bidafitanye isano n'agakiza uyu muntu iryo rari ry'ibinyoma rituma amahame y'ukuri ayasimbuza ubuyobe kubw'ibyo rero tugiye gutangazwa nuko ubuyobe bugiye gusimbura amahame y'ukuri
abantu bazaza bumva badashaka kumva mahame y'ijambo ry'Imana, ahubwo usange barashaka kumenya ibintu byadutse, ibintu byacitse, abantu amahame y'ukuri ntibayabonera umwanya. Aya magambo yanteye ubwoba. Mu gitabo cy'umugenzi, murabizi igitabo cy'umugenzi cyanditswe n'umugabo Yohana Bunyan, wabayeho mu 1628 kugeza mu 1688, amateka y'iki gitabo murabizi ko yanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye, page 183, aho NG White yanditse avuga yuko ibitabo bya Yohana Bunyane aribyo urugendo rw'umukristo n'ikindi kitwa ubuntu busaze ku munyabyaha ruharwa, byayoboye abantu benshi mu nzira y'ubugingo. Kubw'ibyo rero, niba iki gitabo cy'urugendo rw'umukristo cyangwa se igitabo cy'umugenzi cyarayoboye abantu mu myaka y'igihumbi 1628 kugeza mu cya 1688, niba iki gitabo cyarayoboye abantu benshi mu bugingo buhoraho, uyu munsi ni igitabo dukwiye kwifashisha. Rero aha muri iki gitabo harimo icyigisho cyitwa imisozi y'igikundiro. Aha kuri page 118 119 y'iki gitabo baranditse ngo, maze ndota yuko mu gitondo abo bungeri bahamagaye mu Kristo na byiringiro ngo bazererane nabo kuri iyo misozi, nuko bamara umwanya bazererana bitegera hose basanga ari heza, maze abo bungeri barabazanya bati, twereka aba bagenzi ibitangaza. Nshuti zanjye, nagira mbabwire ngo iki gitabo kitwereka yuko guhumura umuntu amaso akabona uko ibintu bimeze ubwabyo nabyo ni igitangaza. Muri no minsi abantu barashaka ibitangaza bidasanzwe, ariko no kuba Imana yaguhumura amaso ukamenya ibihe aho birimo kuva naho byerekera, ukamenya icyo Satani arimo kugutega, ukanamenya urukundo rw'Imana n'amaboko y'Imana arambuye imbere yawe kugira ngo Imana igusindagize uzagere iwacu amahoro, ubwacyo icyo ni igitangaza. Rero icyabaye nta kindi, bahuje inama yo kubibereka, barangije babajyana mu mpinga y'umusozi witwa Buyobe. Uyu musozi witwa Buyobe kubera iki babo bajyanyeho? Nuko hari amateka abantu bajya mu ijuru bagomba kwiga kandi bakayatsindagira mu bitekerezo byabo. Iki kintu rero nicyo cyatumye numva umwuka w'Imana ndetse n'ijambo ry'Imana binyereka yuko uyu munsi wa none ibi bintu twese tubikeneye. Nshuti zanjye, ku ruhande rwo hirya yawo y'uyu musozi witwa Buyobe hari imanga ndende, babageza hejuru y'iyo manga babategeka kureba hasi. Barangije babona intumbi z'abantu bamwe bavunaguwe no kugwa muri iyo manga. Uyu munsi wa none abantu benshi bapfuye bahagaze kubera iki? Kubera Ubuyobe. Umuntu arimo aragutwara mu nyigisho akakubwira ngo nta cyaha kikibaho, ukaburagiye. Undi akaza akakubwira ati itorero ryabaye Babuloni, ukaburagiye. Undi akaza akakubwira ati burya Imana ninabaho ni igipindi cy'abazungu, ukaburagiye. Undi akaza akakubwira ati rero itorero ry'Imana ni umutima wawe, amafaranga y'icyacumi ijya uyirira, ibintu byose by'ubyikorera, buriya nawe ubwawe uri urusengero, ibintu byose wabyikorera. Umuntu yarangiza ati ibi bintu ni byiza. Undi akaza akakubwira ati rero jyunywa gake kubw'inda yawe yakunaniye, ako gake kakaba kahindutse akayoga, kandi mu by'ukuri Bibiliya ntivuga akayoga. Ubu rero muri ino minsi abantu benshi babaye intumbi bavunaguwe no guhanuka kwima ku manga yitwa Buyobe, kandi abo bantu baguyemo hasi. Twikomereze muri cya gitabo. Mukristo arangije aratangara ati ibi ni ibiki? Abo bungeri bati ntago mwari mwumva ibya Humaneyo na Fileto uko bayobeje bamwe mu byerekeye umuzuko. Aba bagabo banditse mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya kabiri umurongo wa 17 kugeza ku murongo wa 19. Aba bagabo Kristo yari yarazutse, intumwa zigishaga umuzuko wa Kristo kandi zikabivuga neza. Aba bantu baragiye barangije binjira mu nyigisho y'umuzuko, bayizanamo ibintu by'ibikabyo n'amarangamutima byari uburyo bwo kugenderera kugira ngo bahumurize abantu bafushije ababo n'iki, babishyiramo ibintu bidafitanye isano n'ijambo ry'Imana. Rero aba bantu bayobeje abantu, kuko icyo gihe abantu babitaga ko ari abantu bareba kure, abantu bajambuye, abantu bavumbuye ibintu n'intumwa zitavumbuye. N'uyu munsi wa none niko bimeze. Tugiye gutangira kubona abantu bagiye kuvumbura ibintu, bajye banatwereka yuko ibyo bavumbuye bari ku rwego rurenze urwa ba Pawulo, bari ku rwego rurenze urwa ba Elena White,
ati bari ku rwego rurenze rw'abantu bose bagize uruhare rukomeye mu kugira ngo tubone Bibiliya n'umwuka buhanuza ariko nshuti zanjye mu Kristo yahise asubiza ngo twarabyumvise iby'aba bantu abo bungeri bati bari yamubonye bavunaguwe no kugwa hasi nibabongabo ntibarahambwa na bugingo n'ubu kugira ngo babere abandi akabarore bekurira hejuru y'uyu musozi w'Ibuyobe bekwegera n'iyi manga mu magambo make ushobora kugira ibyago ukisanga ku musozi Buyobe icyo ubukwiye gukora ni kimwe no gusaba umwuka w'Imana akagusubiza inyuma kugira ngo manuke uwo musozi aho kugira ngo abadayimoni bakujyane ku manga uyu munsi wa none hari imbaraga abadayimoni irimo kugenda itinyura abantu ibyo batinyaga abantu barimo barababaruhangara ibintu batinyaga kuvuga mu izina ibintu batinyaga gukoraho amagambo batinyaga kuvuga kuko umwuka w'Imana atabemereraga ubu nibyo barimo kuvuga ibintu abantu batatinyaga gukora barimo barabikora mu magambo make uyu munsi hari intambara ikomeye yo kugira ngo abantu bamenye gutandukanya umudendezo w'umutima nama n'ubwigenge Bibiliya iravuga ngo nituri abacu ngo twigenge nibyo koko tugomba guharanira umudendezo w'umutima nama ariko nanone tugomba kwibuka yuko umutima nama wacu ugomba kuba uri mu biganza bya Kristo nshuti zanjye aba bantu bahereko babajyana mu mpinga y'umusozi witwa mwirinde mu Kristo na mugenzi we ba bantu barabajyanye barabwira bati mujye musenga kugira ngo Imana ibarinde mutazurira uyu musozi mutazanagera no kuri iyi manga barangije barabafata babajyana hirya ku musozi waruteganye nuwo uwo musozi rero witwaga mwirinde amen uyu munsi rero abantu bose bari ku isi bari ku misozi ibiri utari ku musozi witwa mwirinde ari ku musozi witwa Buyobe ari ku manga yawo none nagira ngo nkubaze mwene data urimo urareba ugasanga uri ku musozi hejuru ku musozi witwa mwirinde cyangwa se uri ku musozi witwa Buyobe ese amaranga mutima yawe ubuzima bwawe ibyifuzo byawe ahazaza hawe ibyo wirirwamo ni ibintu bituma uzamuka umusozi wo kwirinda barangije babategetse kureba kure amen abantu bari ku musozi witwa Buyobe ntago babasha kureba kure ariko abantu bari ku musozi witwa mwirinde babasha kureba kure bategetse mu Kristo na mugenzi we kureba kure barareba babona nanone abantu bagendagendaga mu bituro byaraho babona ko ari impumyi kuko basitaraga kuri ibyo bituro hato na hato ntibabashe kubivamo mbega ikintu kibabaje nshuti zanjye iki kintu kirakomeye none se ni gute umuntu yaba impumyi kandi agakomeza akagenda nibyo koko uyu muntu ashobora kuba impumyi agakomeza akagenda ariko nanone ahantu yaguye ni mu bituro murabizi neza yuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu satani ikintu akora arabanza akatujyana mu byaha yarangiza akatwiciramo amaso twarangiza rero tugahinduka impumyi twarangiza tukaba ibituro twarangiza tukaza tugenda duhora dusitara ku bituro nshuti zanjye najya nkubwire ngo umuntu wamaze udafite umwuka w'Imana Bibiliya yigaragaza yuko uyu muntu abameze nk'igituro gisize ingwa rero uyu munsi wa none ndajya mbabwire ngo abantu badafite Kristo ubwabo bahora bagongana gusa ariko ugasanga n'ubundi ni ya mpumyi irimo kugenda isitara ku bituro satani nawe yifuza ko abantu babaye impumyi bahora bagongana kugeza igihe imbabazi zizabarangiriraho mu Kristo amaze kwitegereza ibyo bintu agahinda karamwishe arangije arabaza ati bariya babaye bate abo bungeri bati mutaragera kuri uyu musozi ntimwabonye irembo ibumoso bw'inzira rijya mu rwuri mu Kristo ati yego rwose twararibonye abo bungeri bati kuri iryo rembo hacyaniye inzira ijya mu gihome cyubatse ahitwa ishidikanyamana nyiracyo ni igihanda cyitwa bwihebe abo mureba bariya bari abagenzi nkamwe bagera kuri iryo rembo bumva inzira nziza ihisha ibirenge byabo imputa inzira nziza ihisha ibirenge byabo imputa mu magambo make babonye inzira itabasaba kwitanga itabasaba kuvunika itabasaba kwihana
itabasaba gutanga, inzira itabasaba kwigomwa, itabasaba kugira ibyo bareka kubw'umusaraba. Barangije baravuga ati rero nta mpamvu zo kuguma mu nzira igoranye, kandi hano hari inzira rwose itunganyije. Barangije bati inzira bacyamira muri iyo ngiyo iboroheye. Noneho bajya muri rwa rwuri, icyo gihanda bwihebe kibafatiraho, kibajyana mu gihome cyacyo cyishidikanya mana, kibashyira mu kazu ko munsi y'ubutaka, kibatinzamo, hanyuma kibamena amaso, kibajyana muri biriya bituro, kirabasiga ngo barindagire. Bagejeje n'uyu munsi bakirindagira mu Kristo na byiringiro, barabireba, babirebana amarira, amarira ngo bugubugu. Ntibagira icyo basubiza abo bungeri. Isomo bari bamenye icyo risobanura. Nshuti yanjye, nagira ngo nkubwire ikintu gikomeye muri uyu mwanya turimo kwigana ijambo ry'Imana. Bishoboka ko Satani yaba yaratwishe amaso. Bishoboka ko Satani yaba yaratumye ujya mu nzira ikorohereza. Bishoboka yuko ubuyobe bwaba bwarinjiye mu mutima wawe, warangiza ukagishidikanya mana. Ugatangira ugashidikanya ku byo wizeraga, ugashidikanya ku cyo Bibiliya yavugaga, ugatangira amahame y'ijambo ry'Imana ugwa butakiyizera, ibyo wabatirijwe ukaba nabyo utakibyizera. Birashoboka yuko n'igihanda bwihebe gishobora kuba cyaragufashe, ukaba usigaye warabihiwe, usenga ukumva ntibiza, wajya kuririmba ukumva ntibiryoshye, wabumbura n'ibyanditswe byera ukumva ntibikuryoheye. Ariko nagira ngo nkubwire inshuti zanjye, haracyari ibyiringiro. Ugomba kwirinda yuko igihanda bwihebe kikujyana mu gihome cyacyo, kuko nugera mu gihome cyacyo, icyo kizagukorera kizakwica amaso, nurangiza uhinduka impumyi, ujye uhora ugenda usitara usitara kugeza igihe imbabazi zizarangirira. Inama nakugira ni imwe: banza ubaze Imana ngo mana, aha hantu mpagaze uracyahemera? Aha hantu ndi, ubuzima bwanjye n'ahazaza hanjye manitse amaboko? Nshuti zanjye, ubuyobe ni ikintu gikomeye byonyine. No kwiga igihamya ukakigira mu gushidikanya, cyangwa igihamya ukagisobanura mu buryo buhuje n'amarangamutima yawe, ubwabyo bica inzira yitwa ubuyobe, kandi ukisanga uhingutse ahantu utari guhinguka. Uyu munsi wa none mu gitabo cy'intambara ikomeye nasomyemo amagambo yantangaje kuri page 63 na page 164, banditse uburyo wikrife yigishaga. Baranditse ngo impinduka wikrife yateje zagaragaye mu gutunganya imikorere y'ibwami, ndetse no kugorora imyizerere y'igihugu cyose. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zishobora kugira ibintu byinshi zihindura, yaba mu gihugu ndetse yaba kugeza n'ibwami. Ariko noneho mutega amatwi, inkuba ziturutse kwa papa zahise zimwibasira. Ni ukuvuga ngo wikrife bahise bamwita yuko ari umuyobe. Ikintu bakoresheje rero, bakoresheje inkuba ziturutse kwa papa. Izi nkuba ni izihe? Baranditse ngo inzandiko eshatu za papa zoherejwe mu Bwongereza. Rumwe rwoherezwa kuri kaminuza, urundi ku mwami, naho urundi rwoherezwa abayobozi bakuru b'idini. Izo nzandiko zose zategekaga ko hafatwa ibyemezo byihutiwe kandi bidakebakeba byo gucecekesha uwo muntu wigisha ubuyobe. Nshuti zanjye, nagira mbabwire ngo dukwiye kwirinda kuba twahangana n'ubuyobe twifashishije tekinike ubupapa bwakoreshaga burwanya abantu bwitaga ko bwayobye. Uyu munsi wa none, uburyo bwiza bwo guhangana n'ubuyobe ni ukwigisha umuntu ijambo ry'Imana, ni ugupfukama ukamusengera, ni ukumwereka ubushuti, warangiza ukamwereka yuko ingingo imwe mutarimo kumvikanaho itaruta ingingo zindi musigaye mutumvikanaho. Ariko Satani yamaze kubiba ikintu cy'urwango, abantu barimo bariyikekana, buri muntu wese areba undi ko yayobye n'undi akareba undi ko yayobye. Nyamara Imana yacu uyu munsi wa none, ijambo ryayo yandikishije riragaragaza neza yuko umuntu aramutse yanibeshye yasaba imbabazi agaca bugufi, Imana ikamugarura. Nshuti zanjye, nagira ngo mubwire ngo saba Imana. Ushobora kuba ukirimo kuzamuka umusozi witwa Buyobe, ushobora kuba wageze hejuru ku musozi witwa Buyobe, ariko ndagukwinginga cyane ngo usabe Imana ikurinde kugera ku manga, cyane cyane ko iyi manga bayigeraho baba batazakira. Nureba neza mu gitabo cyitwa ubutumwa bwatoranijwe volume ya mbere, page 131,
banditse amagambo akomeye ni cyigisho cya 19 ibikwiriye kubwirizwa n'ibidakwiriye kubwirizwa muri iki cyigisho baranditse ngo mu bihe by'intumwa ubuyobe bw'ubupfapfa bukabije bwigishwaga nk'ukuri amateka yabayeho kandi azasubirwamo igihe cyose hazabaho abantu bagaragara nk'abakorana umurava bazafata umwijima bawusimbuza ibifatika ukuri bazagusimbuza ubuyobe kuko bwambaye umwambaro mushya uwo batekereza kutwikiriye ikintu cyiza ariko iyo igitwikirizo kivanyweho nta kintu kigaragara cuti zanjye nagira mbabwire yuko vuba bidatinze kandi byaratangiye ubuyobe bugiye kuzaza buba bwambaye umwambaro mushya ubuyobe bwa kera bwari ubwo kurwanya ijambo ry'Imana n'amahame none ubuyobe bw'uyu munsi wa none burashyigikira amahame burimo burashaka gusa n'ubuyashyigikira ariko bukayashyigikira mu buryo bucuramye uyu munsi wa none ubuyobe bwajyaga burwanywa hifashishijwe ijambo ry'Imana none turimo turashaka kurwanya ubuyobe dukoresheje ubunararibonye bwacu cyangwa amashuri twize cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose kidakomoka mu byanditswe byera uyu munsi rero ndajya mbabwire ngo Imana igiye gutwikurura buri kintu cyose ikureho igitwikirizo kugira ngo ibintu byose bigaragare uko biri nshuti mwene data ese urukundo rw'Imana ruracyakabakaba umutima wawe ese ijambo ry'Imana riracyafite uruhare mu buzima bwawe ese uracyishimira mwene so ese uracyishimira n'uwo mutabasha guhuza imyumvire ese uracyabasha kuba wapfuka mugasabira umuntu wayobye ariko ukabona akeneye kongera kugaruka urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya 3:17 bibiliya iravuga ngo nuko rero bakundwa ubwo muburiwe hakiri kare mwirinde mutayobjwa n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushikama kwanyu aya magambo aratangaje bivuze ngo iki impamvu abantu bakwiye kwirinda kuyobjwa n'ukugira ngo bashikame mu kwizera kwabo kubw'ibyo rero nubwo ngo ubuyobe buza bushaka umuntu warushikamye niyo mpamvu muzasanga abantu benshi bari bazwi ku bintu by'Imana abantu bari bakomeye mu bintu by'Imana abantu bafite amateka baba barubatse mu bintu by'Imana ubuyobe iyo buje nibo buba burimo guhiga kubera ko abo bantu baba baragize umwanya wo gushikama ubuyobe buhiga abantu bashikamye kuko abashikamye iyo abari bashikamye iyo baguye ababagenderagaho nabo baba barambaraye mbega uburyo Satani ari umugome ariko Imana yacu ni Imana nziza Kristo Yesu ni ufite ubushobozi bwo guha umuntu amatwi atandukanye ukuri n'ikinyoma Kristo Yesu ntabwo akeneye kugendana natwe gusa akeneye no kwinjira mu mitima yacu kugira ngo atwereke aho dushinga ikirenge ku butaka bwizewe kandi anatwereke mu gihe twabonetseho umugayo cyangwa twayobye dukeneye guca bugufi rero tukamenya ko aho turi dushobora kwisanga Satani yaducumuje ariko rero abantu b'Imana bakwiye kumenya yuko Imana yacu ihora iturembuza idufitiye impuhwe n'imbabazi muri Zaburi y'ijana na 19:10 Dawidi waciye mu bintu byinshi wa wundi wataye abasirikare ku rugamba kitahira uyu munsi wa none umuntu wese urimo gutandukana n'umurimo ukomeye w'Imana Imana yari yaramushinze ashobora kuzahura n'akaga Dawidi wa wundi warungurutse agasambana akica umugabo wa Uriya mugdamu yasambanyije Dawidi agategura tekinike yo guhisha icyaha cye yarangiza akigira nyoni nyinshi Dawidi wa wundi waciye mu bintu byinshi yageze aho abona umutima w'uramuyobya amaso yaramuyobya ibimuzengurutse biramuyobya abajyanama be baramuyobya Satani aramuyobya umubiri w'uramuyobya Dawidi yumva ibintu byose biramuyobeye arangije yigira inama muri Zaburi 119:10 Dawidi yari yaramaze kubabarirwa yari yaramaze kwihana icyaha cye yari yaramenye ubujiji bwe n'ubuyobe bwe kandi Dawidi yari yarabwiye Imana ati Imana nge ndi umunyantege nkeya nishyize mu biganza byawe uzandinde gusubira uko nari imeze umurongo rero wa 10 Dawidi yabwiye Imana amagambo akomeye nifuza ko ku musozo w'iki cyigisho nawe ubwira Imana yawe aya magambo Dawidi yavuze aravuga ngo nagushakishije umutima wose mu magambo make ni nkaho Dawidi arimo kuvuga ngo mana ikintu cyose ibyanditswe byansabye nashatse uburyo cyambaho nashatse uburyo cyambamo nta kintu ntakoze na kimwe ijambo ryawe risaba nagushakishije umutima wose ntukunde konyoba
ngo ndeke ibyo wategetse. Amen. Imana umuntu yishakisha umutima we wose ntabwo ishobora kwemera yuko uyu muntu ayoba ngo areke iby'Imana yategetse. Umurongo wa 11, nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Amen. Ndakwinginga cyane ngo ijambo ry'Imana uribike mu mutima wawe, ijambo ry'Imana ryuzuye rishyitse uribike mu mutima wawe, rizakubere reference, rizakubere reference ku buryo umuntu nakubwira ikintu uzaza ugifata ukagishyira kuri wa munzani w'ijambo ry'Imana uri muri wowe, noneho umenye gufata umwanzuro. Uyu ni umwanya udasanzwe wo kugarukira Imana, ni umwanya udasanzwe wo kugaruka ku Mana. Hari byinshi ushobora kuba witekerezaho, hari byinshi ushobora kuba waraguyemo, hari intege nkeya, hari ubuyobe, hari ibintu bitandukanye byaba byarakugiyemo. Ariko ndakubwira ngo irinde kuzamuka umusozi witwa Buyobe, irinde kugera hejuru y'uwo musozi, irinde kutembagazwa ku manga. Ndakwinginze, tangira urugendo ruzamuka ku musozi wo kwirinda, kandi Imana izakurinda, kandi ku musozo w'uru rugendo uzagaragara mu bwami bw'Imana unesheje. Ngiki cyifuzo ngusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen.
iteka mana nziza. Satani ni se w'ubuyobe kandi ku isi yashyize ibintu byinshi bishobora kuyobya abantu. Uyu munsi wa none inyigisho z'ibinyoma zabaye nyinshi. Abigisha b'inyoma babaye benshi kandi umyuka y'abadayimoni nayo irimo irakora. Gutandukanya ukuri n'ikinyoma ku bantu bamwe byabananiye. Amaranga mutima y'abantu arimo arabazamura umusozi w'ubuyobe bihuta kandi abenshi bamaze kugera ku manga, abenshi bahanutse barimo baragenda basitara ku bituro ntago bazi iyo biva niyo bijya. Ndakwinginze ngo tugenderere udufate ikiganza udukoreshe urugendo rutujyana ku musozi wo kwirinda uduhe kwihana kandi abana bawuduhumura amaso tubashe kureba kure. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Duhe kwihana kandi abana bawuduhumura amaso tubashe kureba kure. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Duhe kwihana kandi abana bawuduhumura amaso tubashe kureba kure. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen.